Yesu ashimwe cyane. Yesu nahimbazwe. Hanyuma twongeye kubasuhuza mwebwe mudukurikiranye kuri Dawidi TV. Wowe ugiye kubana natwe aribwo bwa mbere, wakora kuri subscribe kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi. Hanyuma uyu munsi dufite umutumirwa, aleluya. Amena. Turagira ngo atangire yibwira Abanyarwanda kugira ngo dukomezanye kandi twese tuziranye. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amazina yanjye nitwa Gategamanzi Tsiyene. Iwacu ni Rwamagana, haleluya. Imwurire. Turashima Imana ko turi imbere y'abatuye igihugu. Ni ukuri Imana ishimwe. Hano turi ni Iburasirazuba. Burasirazuba. Hanyuma ntabwo ari ubwa mbere tugiye gukorana ikiganiro. Twigeze twakorana ikiganiro mu gihe gitambutse, ariko cyane ubu uyu munsi ndabona noneho wagira ngo uri mu mavuta cyane birenze uko nabitekerezaga. Amen. Kubera Tumeze neza. Mumeze neza. Uko bukeye n'uko bwije Yesu arimo aragenda atuzamura. Amen. Amen. Amavuta y'Imana bariho. Amavuta y'Imana turiho. Amen. Turashima Imana. Buriya rero abakozi b'Imana bafite amavuta. Amavuta, iyo umuntu afite amavuta ibintu biramenyekana. Ibintu biramenyekana, mbese Uwiteka akagenda abigenza neza. Amen. Amena. Amen. Hanyuma rero ni akahe gashya ufitiye Abanyarwanda cyangwa abantu baduteze amatwi bo mu bihugu bigiye bitandukanye uyu munsi? Ni akahe gashya ushaka kutubwira? Agashya mbafitiye uyu munsi, mbese muri makeya uyu munsi ndumva nshaka yuko tuganira ku ijambo rifite intego ivuga ngo haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Ndumva nshaka kuvuga ku ijambo rifite intego ivuga ngo gukira. Amen. Amena. Ubwo agashya uzaniye Abanyarwanda ni uko uje kubabwira ko Yesu aje gukiza. Aje gukiza. Amen. Amen. Imana Ko ishimwe. nanjye yaranyijije. Imana ishimwe. Cyane. Hanyuma rero turanezerewe cyane. Buriya abantu tuba tutameze neza cyane, tuba dukeneye ubutabazi, Ubutabazi bw'Imana. dukeneye abantu b'Imana bafite amavuta. Hallelujah. Kuko burya Abanyarwanda cyangwa n'abandi bose baba baduteze amatwi, harimo nk'abantu baba bamaze nk'imyaka myinshi mu bitaro, bitaro. Barihebye. Barihebye. Ariko iyo bumvishe ngo Yesu aje gukiza, gukiza. bituma bongera kwizera. Na wa wundi wari warataye kwizera nawe arongera akazamuka kubera ko yakiriye gukira. Amen, amen, amen. Amen. Hanyuma rero uko biri kose, impamvu uje kubwira Abanyarwanda ko ubazaniye inkuru nziza y'uko Inkuru nziza. yo kubakiza, Yo kubakiza. wasanga Imana hari icyo yagutumye ku gihugu. Cyane. Aleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Hanyuma ntabwo ari Abanyarwanda gusa, ahubwo ni abantu bose bashobora kudukurikirana kuri Dawidi TV, Amen. cyangwa abantu bose bari mu bihugu bitandukanye bakurikiranye iyi channel, y'uko umuntu wese ufite kwizera Kwizera. ashobora, aleluya, Amen. kwizerera mu by'umukozi w'Imana Imana yamutumye uyu munsi. Amen. Aleluya. Amen. Yakizereramo. Bivuze ngo ijambo uzanye ni iryo gukiza. Ni iryo gukiza. Ni inkuru nziza Ni inkuru nziza. ku basore n'abakobwa. Cyane. Ni inkuru nziza Amen. ku bagabo n'abagore, Cyane. ku basaza n'abakecuru. Cyane. Ariko Haleluya. Amina cyane. Amen. Buriya nk'iyo uri mu mwuka wumva wawuzuba, uba uri kwiyumva gute? Buriya nyine iyo umuntu ari mu mwuka aba yumva Uwiteka yamusanze, mbese Imana umva yamugiriye icyizere rwose, umva akongera akazamurwa mu buryo bw'umwuka, Uwiteka akagenda abigenza neza. Haleluya. Amen. Amen. Hanyuma rero Imana ibahe umugisha kandi Imana ibashyigikire. Mwebwe mugiye kudukurikirana, mwifurije kugira ngo. Ufate agatebe kawe, wicare muri salon iwawe, waba wicaye mu modoka utwaye, waba wicaye mu biro, aho waba uri wose, akazi waba urimo gukora kose, ubundi utege amatwi wumve icyo Imana yatumye umukozi w'Imana witwa Gategamanzi uherereye mu Ntara y'Iburasirazuba. Turakwakiriye kuri Dawidi TV, ngaho gira icyo ubwira Abanyarwanda. Haleluya, haleluya, haleluya! Amen. Dushimye Imana yuko twongeye kugaragara kuri iyi kamera, amena. Ubushize twari turiho, amen, ariko n'ubu ngubu turagarutse. Amen. Ikitugaruye n'ubundi ni ijambo ry'Imana, ni ukubwira abantu gukira, amen. Amen. Twarabibonye, wa murwayi ari ku kidendezi amaze imyaka 38. Uyu murwayi we ngo yarategerezaga ariko bikanga. Aleluya. Umunsi umwe Yesu arangije ahita yiyumvamo yuko agomba gucayo, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Akiyumva yuko yaciyeyo gusa, haleluya. Amen. Akigera kuri uwo murwayi wari uri ku kidendezi, haleluya, haleluya. Amen. Arangije ahita yakira gukira. Aramubwira ngo: "Fata uburiri bwawe ubundi wigendere. Indwara wari urwaye igize gute? Irakize." Haleluya, haleluya. Amen. Amen. Umaze igihe urwaye, umaze igihe wararembye, ariko nje kukubwira ngo uyu munsi, ngo uyu munsi, uyu munsi, haleluya, haleluya, fata uburiri bwawe wigendere, kubera yuko Uwiteka harakubwira ngo: "Fata uburiri bwawe wigendere," mu izina rya Yesu. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riboneka mu Byakozwe n'Intumwa, ibice byaho 28. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ibice byaho 28, turageza ku murongo wa 6, twumve ijambo Uwiteka yaduteganyije kumva. Kandi ngiye kukubwira ngo uyu munsi wakire gukira, haleluya. Amen. Amena, haleluya, haleluya. Amen. Titre y'amagambo iravuze ngo: "Incira iruma Pawulo ntiyagira icyaba." Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Nje kukubwira ngo uyu munsi, tuvuge cyane ngo amena, haleluya, haleluya, haleluya. Tujya duhura n'ibintu, tujya duhura n'ikintu, ariko nje kukubwira ngo uyu munsi wakire gukira rata, haleluya. Amen. Ngo tumaze, haleluya, ngo tumaze gukira tumenye yuko icyo kirwa cyitwa Merita. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ngo bene igihugu baducanira umuriro, haleluya, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, Imana ishimwe. Ngo maze Pawulo, haleluya, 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 Imana ishimwe. Ngo maze Pawulo rata, Imana ishimwe. Ngo maze Pawulo bategereza yuko ari bubyimbirwe cyangwa bategereza yuko ari bupfa akindutse, ariko barabitegereje barabibona. Tuvuge cyane ngo amena. Amen, amen. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ngo Imana ishimwe. Ngo bene igihugu bategereje yuko ari bupfa akindutse. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Mbese barategereza, haleluya. Amen. Ariko nje kukubwira ngo humura, nje kukubwira ngo baho, haleluya, haleluya. Nje Amen. kukubwira ngo ntacyo uzaba. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Abadayimoni barahagurutse, haleluya, haleluya. Satani, umva, Satani aba ategereje yuko upfa ukindutse, ariko nje kukubwira ngo humura, hari Imana ije gukiza, hari Imana ije gutabara. Ababwira ngo humura, hari Uwiteka aje gukiza rata. Imana ishimwe. Ngo Pawulo rata barangije ngo bamucanira umuriro. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Ngo bamaze kumucanira, ngo barangije barigendera, ariko ngo baravugaga. Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Amen. Ngo bene igihugu barangije bacana umuriro, kandi uyu muriro bawucanye babizi neza yuko munsi harimo incira. Tuvuge cyane ngo amena, haleluya, haleluya. Amen, amen. Ariko rata, Imana ishimwe, ngo Pawulo aragenda arenyegeza. Nje kukubwira ngo cana umuriro, cana umuriro w'amasengesho, cana umuriro wo gusenga, cana umuriro wo kwenyegeza, cana umuriro wo kwinginga Imana, haleluya, haleluya. Mu kwinginga Amen. Imana kwawe kuzavamo gukira. Mu kwinginga Imana kwawe nta kintu uzaba. Mu kwinginga Imana kwawe hari ubutabazi bw'Imana, kubera yuko Uwiteka aje kugucanira umuriro bundi bushya. Imana ije kugucanira umuriro, umuriro abadayimoni batacana. Imana ije kugucanira umuriro, haleluya, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Hari ijambo nyankunda rivuga ngo, haleluya, haleluya, ngo: "Nkunda abankunda, kandi abanshakana umwete bazambona." Aleluya. Amen. Uyu muntu witwa Pawulo yakundaga gusenga Imana. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ariko ngo baza gutegereza yuko apfa akindutse. Aleluya. Amen. Iyi ni Satani. Haleluya, haleluya. Ngo baza gutegereza yuko apfa akindutse. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Ariko ngo babishatse barabibura. Amen. Amen. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Haleluya. Amen. Ngo bategereza yuko apfa akindutse, ariko ngo babitegereje barabibura rata. Haleluya. Nje kukubwira ngo humura, nje kukubwira ngo ihangane, kubera yuko hari Imana ije gukiza. Iyakijije Pawulo mu muriro, iyakijije Pawulo. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ngo bategereza yuko ari bubyimbirwe, ariko barangije barabibura. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Mbese Satani n'ingabo ze zijya zibasha kuduteza, haleluya, Amen. ibigeragezo. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ngo bamara kuduteza ibigeragezo, ingabo z'abadayimoni zajya zigategereza yuko dupfa. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ariko ngo nubwo babitegereje barabibuze mu izina rya Yesu. Amen. Nubwo, Imana ishimwe, nje kukubwira ngo nubwo babitegereje barabibuze mu izina rya Yesu. Ngo barangije barategereza, Satani arategereza. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Ngo amaze gutegereza, ategereza mu kwa mbere, ategereza mu kwa kangahe, barangije baraheba rata. Haleluya, haleluya. Amen. Nje kukubwira ngo umaze igihe kirekire, nje kukubwira ngo umaze igihe urwaye, nje kukubwira ngo ariko uyu munsi wakire gukira mu izina rya Yesu. Hari Imana ije gukiza, hari Imana izanye ubutabazi, kubera yuko Uwiteka agize gute? Ari kumwe natwe mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Reka dusome irindi jambo ry'Imana ririmo riramfasha muri ino minsi, ariko mbabarire nawe rigufashe. Imana ishimwe. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana, Imana ishimwe, riboneka muri Yesaya. Haleluya, haleluya. Amen. Ibice byaho 60, twumve ikintu Umwuka arimo aravuga, ubundi dusenga Imana. Haleluya, haleluya. Amen. Ariko nje kukubwira ngo uyu munsi hari ikintu Imana ije gukora. Nje kukubwira ngo uyu munsi ongera wihangane. Haleluya, haleluya. Hari ubutabazi. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Hari ubutabazi, hari ikintu Imana ije gukora, kubera yuko ari Uwiteka, kubera yuko ari Imana nkuru, kubera yuko Uwiteka ari kumwe natwe. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Twongere tuyihereze Uwiteka icyubahiro. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Yesaya 60, twumve ijambo ry'Imana ukuntu rivuze. Haravuze ngo: "Byuka urabagirane, kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye." Amen. Iri jambo ry'Imana ndarikunda cyane. Haleluya, haleluya. Amen. Ngo byuka, umaze igihe uryamye. Haleluya. Umaze igihe usinziriye, umaze igihe mbese uryamye, ariko nje kukubwira ngo byuka. Haleluya. Ukimara gukira, tuvuga cyane ngo amen. Amen, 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 amen. Bagitegereje basanze utabyimbiwe, basanze udapfuye ukindutse. Nje kukubwira ngo byuka. Haleluya. Wowe umaze igihe uryamye ku bisasiro, Imana ishimwe. Wowe uri hanze, wowe uri hehe, nje kukubwira ngo byuka. Haleluya, haleluya. Amen. Ngo byuka urabagirane, kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bwawe bukaba bukurasiye. Haleluya, haleluya. Ngo dore umwijima uzatwikira isi, n'icuraburindi rizatwikira isi. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ngo n'icuraburindi rizatwikira iki? Isi. Isi. Tuvuga cyane ngo amen. Amen. Twongere tuyihereze icyubahiro nanone. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe. Wowe urimo urareba, wowe witegereje, wewe wateye agatebe kawe aho wicaye si mazi, ariko njye kukubwira ngo mfatanya nanjye. Fatanya nanjye kwizera, uvuge ngo ndabyutse, uvuge ngo mbyutse mu byaha, uvuge ngo mbyutse aho nari nicaye, uvuge ngo mbyutse mu byo nakoraga, uvuge ngo ndabyutse, Uwiteka agiye kungirira neza. Haleluya, haleluya. Amen. Ngiye kukubwira ngo byuka, ngo byuka urabagirane. Haleluya, haleluya. Amen. Ngiye kukubwira ngo umuntu waryamye ntabwo yarabagirana. Haleluya. Amen. Ariko umuntu wabyutse ararabagirana. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Nari mvuze ngo byuka urabagirane, kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Aleluya, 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 haleluya. Mama, byuka urabagirane. Musore, byuka urabagirane. Mukobwa, byuka urabagirane. Haleluya, haleluya. Mugabo, byuka urabagirane. Haleluya, haleluya, kubera yuko umucyo w'Uwiteka uje kukurasira. Haleluya, haleluya. Mumfashe twizere, twizere muri iri jambo Uwiteka hari ikintu ari bukore. Haleluya, haleluya. Umaze igihe uryamye, umaze igihe urwaye, umaze igihe byagucanze, umaze igihe ubona nta nzira, ariko njye nkubwira ngo ihangane, hari Imana ije gukorana nawe, hari ikintu Uwiteka aje gukora, kubera yuko Imana ije gukorana nawe. Imana igiye gukorana n'abantu babyutse, Imana igiye gukorana n'abantu bari maso, Imana igiye gukorana n'abantu bayo. Ariko Uwiteka arakorana n'abantu bari maso, kubera yuko nuryama ugasinzira nta kintu Imana izakora, ariko nubyuka Uwiteka azabikora mu izina rya Yesu. Nje kukubwira ngo byuka urabagirane, nje kukubwira ngo byuka wakire, nje kukubwira ngo byuka wakire amasezerano yawe, nje kukubwira ngo byuka wakire. Kandi icyitonderwa, umuntu iyo agiye guhinga ibishyimbo asubira inyuma akabagara. Nje kukubwira ngo byuka ubagare amasezerano yawe, nje kukubwira ngo byuka utegereze, hari ibintu Uwiteka aje gukora. Tugiye gusenga Imana, ariko muri uku gusenga umva uhaguruke wakire, mbone uhaguruke wizere, kuko hari ubutabazi Imana ije kuzana. Haleluya, haleluya. Imana irabuzana ku bantu babyutse, Imana irabuzana ku bantu bari kumwe nayo. Haleluya. Urasabwa kwizera. Tugiye gusenga Imana. Turagushimye Mwami wacu, dushimye imbabazi zawe mu izina rya Yesu. Uwiteka Mwami, uravuze ngo tubyuke turabagirane. Nyemerera umuntu wese uri kuri iyi kamera areba, unyemerera abyuke arabagirane. Abamaze igihe mu byaha, unyemerera Uwiteka ubahe kukwakira, ubahe gukomeza, ubahe gukomera. Ni ukuri kandi Uwiteka urakoze kuri Imana, urakoze ko ushobora byose, ni ukuri urakoze, ni mu izina rya Yesu. Amen.